Turi kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 kampani ebyiri zishyize hamwe arizo Superevo Crown Point kugira ngo zibashe gusura abo bacitse ku icumu ya jenoside yakorewe abatutsi bo mu karere ka Bugesera ho mu murenge wa Nyamata urwibutso rwa Nyamata mbere ya jenoside yari kiriziya gatolika uva ko yari paruwasi ya kiriziya gatolika ahangaha Nyamata ubwo jenoside yabaga abatutsi baje bashaka ubuhungiro muri kiriziya murabizi ko no mu myaka yabanje ubwo hajyaga haba ubwicanyi bwibasira abatutsi abantu benshi bafataga kiriziya nk'ahantu hera ahantu nta muntu ushobora kwinjiramo imbere ngo yice undi akaba ari muri urwo rwego abatutsi bo muri aka gace k'Inyamata baje gushaka ubuhungiro muri iyi kiriziya abambere bakaba barahageze ku itariki 7 z'ukwa kane interahamwe zaje zibasatira zije kubica Mose ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kane ariko bamwe bagerageje kwirwanaho uko barashoboye niyo akari mu rwego rwego interamwe zongeye zitumiza ku basirikare murabizi ko jenoside kugira ngo ibi hagomba kuba harimo uruhare rw'iki rwa leta ariyo mpamvu mu bwicanyi bwabereye ahangaha bwibasiye abatutsi aha hari harimo n'abasirikari bari ingabo za leta aho kugira ngo bafashe abicwaga ahubwo nabo baje mu kwica abantu barabiciwe ahangaha rero bakabagera ku 10,000 bamwe bakaba bari imbere ahangaha mu kiriziya abandi bakaba bari ahangaha mu busitani bwa kiriziya n'abandi bakaba bari hariya kwa padiri nk'uko hari mu mbago za kiriziya aho bumvaga ko bizeye umutekano kuko hari ahantu hasengerwa bumva nta bantu bashobora kuhagera uru rwibutso rero rukaba rugizwe n'ibice bibiri hakaba ari ibice birimo imbere ahangaha imbere mu rwibutso n'ibindi biri inyuma so dusubiye inyuma gato rero bamaze kuza kubica igitero cyo kigizwe n'abasirikare n'interahamwe bahereye ku bari bari hanze nyuma baza gukomereza mu kiriziya abari bari mu kiriziya bagerageje gufunga urugi rw'umukara iyo rwari urugi rwa mbere bashyizeho igihe kuko akagezwa kiriziya nibwo bashyizeho ubwo bahageze bagerageje kurugomora murabona ko ibyuma bimwe babikuyeho babasha bamaze kugomora urugi baje kwinjira noneho barimo bahorahoza binjiye bahorahoza abari basigaye bakirimo akuka babakubita imipanga abandi babakubita uburiri ubwo bose barabarangiza dukurikije ubuhamya bw'abarokotse ahangaha bavuga ko ababasha kuba bararokotse muri abo bantu bajya ku 10,000 baba ari abantu 7 gusa ndetse muzi ko muri icyo gihe abatutsi benshi bishwe atari muri Bugesera honyine ahubwo hirya no hino mu gihugu abenshi bakambuka igihugu bakajya mu bihugu duturanye numva ko bari basigaye rero bamwe bagishije gutuzwa hano mu Bugesera akari muri urwo rwego aka karere ka Bugesera kagiye kibasirwa cyane kuko abaturage benshi bari batuye aka gace icyari komine Kanzenze n'izindi komine zari zituye zari muri aka gace abenshi bari abatutsi ubwo rero ubutegetsi bwabanje bwakunze kwibasira aka karere kubera ko karimo abatutsi benshi ubwo ikindi gice dufite cy'uru rwibutso ni hari inyuma hari imva rusange hari imva eshatu rusange izo mva eshatu rusange hashyinguwemo imibiri igera 45,000 ni ukuvuga ko hari abagera ku 10,000 bapfiriye aha n'abandi twagiye dukusanya baturutse mu mpande zitandukanye muri aka gace ka Nyamata kubera ko na jenoside murabizi imibiri yari hirya hino ndetse no mu mihanda ubwo rero ni muri urwo rwego ubuyobozi bwafashe gahunda yo kugira ngo abantu babakusanye ndetse babazane tubashyingure mu cyubahiro kimwe n'abandi Rwanda ngo byiduhetse warababaye turibuka abawe bazize jenoside abo sigaranye turibuka twiyubaka abo sigaranye turibuka twiyubaka ikizere kiracyahari We have our families. We can imagine if even a scratch is happening to our child, we feel the pain. And Rwanda lost 1 million children. So what a loss it is for a country. My name is Vipul Kapoor.
I represent Crown Paints for Rwanda. When I came to Rwanda last year, I came across the unfortunate events that took place in the year 21 years back, and I was really carried away by emotions, and I was really sad to learn about this unfortunate sequence of events that took place. When the genocide, this memorial week approached, I was too much committed to do something for the cause, and we got a chance to communicate with the urban boys super level, and they gave their kind support to join us in this cause. I'm thankful to them for doing this. Urban boys. I'm going to go to the house. Leta akoze kwishoboye kose ariko biragaragara ko kwera amateka banyuzemo harimo nkuko mwabibonye abafite inkovu ku mubiri ari abafite inkovu ku mutima nkuko abanyarwanda twese turimo ingeri zinyuranye dufite ibyo bibazo ni super level ku bufatanye bwa Crown Paints bakora iby'amarangi ni igitekerezo rero twagize nka super level nk'abanyarwanda nk'abana b'u Rwanda ibihe byose twese ni ibihe bitureba ni ibihe bigaruka mu mitima yacu buri wese rero arahaguruka akavuga ati bene wacu abavandimwe reka tubibuke mu gihe kingana gutya ni igihe cyose tubibuka ariko tubafatira umwanya ungana utya kuko tubona ko bikwiye kandi ari abana b'igihugu cyabo turabakiriye rero hano muri uyu mudugudu wa Rutobotobo kitwa Rutobotobo akagari ka Murama umurenge wa Nyamata uyu mudugudu mu by'ukuri urimo izi ngo uko ari 19 turaza kumva ubuhamya wenda bw'umwe muri bo hanyuma araza kudusangiza amateka yanyuzemo ndetse n'abagenzi be turagira ngo rero tubashimire mwese kandi tubahe ikaze hano dushimire n'abantu bibumbiye muri iyi miryango uko bakomeza nabo kugerageza gusitraguringa cyangwa gukora ibishoboka byose kugira ngo bivane mu bukene tubahaye ikaze rero niba hari ibindi yenda turibuze kugera kongera kuvuga turabivuga ariko nibwira twihuse twasaba umwe mu bacitse ku icumu witeguye kuduha ubuhamya bwe mu minota 5 akaza agahagarara hano akabitubwiraho hanyuma ahantu natangiriye kubonabonera nabonye numva ko nari muto ariko natangiye kubonabona barunze imbunda ko parike kuri parike hariya no ku karere nyinshi cyane zimeze nk'ikirundo bazirunze izo zari zo gukuta abatutsi turahunga ngo ngiye kubona mbona hashize iminota mike tubona iwacu barimo barahatwika noneho bakabwira abakuru bakabwira abasirikare tute ko amazi arimo gushya ati ni abatwa barimo barabumba inkono tubaye aho ubwo hashize nk'iminsi ibiri nibwo bahitaga bantangariza inkuru y'uko bamaze kwica musaza wanjye n'abana barindwi baramwica bamwica nabi bamwica umugore bamukingiranye mu nzu abana babakira mu mavuta ise bamuca amaguru n'amaboko bamuta mu gisenge cya ya nzu yahiye ubwo iyo nkuru ihita itugeraho ariko kubera ko nta kundi twari kubigenza twarihanganye tuba aho ngaho igihe kiragera tuva mu buhungiro turataha ubwo ntangira kubura abanjye gutyo urumva ko ari muri 92 94 rero iraza igeze ari agahumamunwa mu kiliziya Nyamata niho narindi ubwo bazaga kutwica abatutsi babagamo haje igitero cy'interahamwe n'abasirikare
mu gihe cya saa cyenda z'amanywa baratangiye batera amabuye mu kiliziya tugiye kubona turikusanya twese twinjiramo batabinjiramo bazana mbunda barasa bihagije binjiramo baratemagura abandi barimo kurasa hanze aribwo bahitaga bandasamo hano barashwanyaguza no mu mugongo ubwo iyo ntambara nyibamo ngeze aho mvamo njya ahantu kwa padiri ngeze kwa padiri niho bari bataratangiraho kuhica bari bataratangira kwica kwa padiri ubwo urumva ko twari tuvuye mu kiliziya turangije gutemwa abandi basigaye ubwo ab'iwacu bahungiye kwa padiri baje kuduterura ngo tugende bajye kuduha amasoko tuhageze kwa padiri ntabwo byatubereye uburizi uwari diregiteri Bizimana wa pimeri nibwo yicaraga kuri robine akanga ko baduha amazi yo kunywa kandi murabizi nk'umuntu yavuye amaraso menshi abashaka amazi yo kunywa nibwo yicaraga kuri robine akabuza umuntu kugira icyanywa kugira ngo ejo bazaze batwice twishwe n'umwuma n'inzara yo kumara igihe tutariye badusangamo baratema bihagije aribwo bahitaga bankubita intamugano mu mutwe mbura ubwenge kubera ko bankubisemo hari imifuka y'ibishyimbira ndaryama nikubita mu mifuka y'ibishyimbo ibishyimbo bigenda bifatana n'aya maraso bibamo aha ngaha biboreramo mbayeho gutyo iwacu hose babamaze nta muntu usigaye nta muntu nandengera n'umwe igihe kirageze abanongeye baraduhamagara ngo tugende tujye bata amahoro yabonetse nimuze tubavuze aba twatemye rwose twisubiyeho ariko byari urwego rwo kugira ngo barebe neza ko hari uwarokotse ngo bamwice urupfu rubi ubwo biba ngombwa yuko ntari umwana ndavuga ntiwenda narokotse ndeguka ndicara nicaye umugabo twari duturanye hafi hariya nibwo yahise ankubita iyi nkoni iyi arita yinkubita nongeye nsubira hasi nonye asubiye hasi ahita anyegera avuga ati ariko akasi ka kana kikayumva aranyegera neza njomba icumi hano mu mugongo ararinjomba anyubikishije inda ararinjomba ngo nirirwane nayo ariko we yari azi ko yagejeje ku butaka ariko nta butaka yagejeje we imana yari ihagaze ngo izatume mbyara we nasiga The reason why we are here is to memorize the sacrifices done by given by the innocent people of Rwanda who had nothing to do with these killings who had no fault in this and they were killed the families were abandoned the families even the whole of the families were there was no whereabouts of people the children small children were left orphans and the time when all the whole world was with them now everyone is with them in this need of in hour of need and I am committed on behalf of Crown Paints that we will keep doing something for this cause and helping the people in any way possible to help them lifting up and forget the past and move ahead muri akanya tubutse ko turi mu kagari ka Rutobotobo mu murenge wa Nyamata aho Superevo na Crown Paints aho is aya matsinda abiri cyangwa se aya makampani abiri yagize igitekerezo cyo kuza gusura abacitse ku icumu ya genocide mu mwaka w'1994 ngira nk'uko mwabibonye hari ibintu byinshi byabashije gutangwa ahangaha ndetse na bamwe bagiye bagerageza gutanga ubuhamya bwabo bw'ibyabayeho muri 1994 ku babuze ababo uyu munsi rero urugendo rwacu ni hano mu Bugesera aho twagiye gusura urwibutso urwo rwibutso mu bikorwa twari twagennye no kurusiga amarangi ndetse no kureba ahantu hakenewe gusana ibyo byose nkeka uyu munsi ari byo twakoze nyuma yaho twavuye gatoya tujya hakurya yaho umudugudu w'abapfakazi ndetse n'imfubyi za jenoside niho twabashije gukusanya inkunga irimo ibintu bitandukanye ibiribwa ndetse n'ibindi bikenerwa mu buzima bwa buri munsi tukaba rero ku bufatanye bwa Superlevel muri rusange igikorwa uko cyateguwe kandi cyagenze neza kandi turizera ko tugumya kwifatanya n'abanyarwanda ntago jenoside
kuyibuka ari iminsi irindwi gusa nk'uko abantu babize ni iminsi ijana ariko irindwi ikaba ariyo ibibimburiye indi so natwe nka super level turakomeza kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange kandi dutegura ibindi bikorwa bijyanye na gahunda za leta. So I'm really thankful for all the people who have joined me here in this event today and helped us in making this event possible, and I'm really fortunate and I'm thankful to God that he gave me an opportunity to help the people of this country in any way possible. This is the minimum that we can do. We cannot bring the people back, but we can help the people, the survivors, forget the bad memories and move ahead. We are with them and we will always be with them in future whenever they require us. Thank you so much. Ibikorwa cyangwa se ibintu baje guhabwa kandi si abaturage gusa bari ahangaha si ari n'abayobozi bari muri iki gikorwa batumwe ni Crown Paints ndetse na Super Level. Umeze mbibutse yuko izi gahunda zose ziri kubera ahangaha ari muri gahunda iyo tuvuze Super Level abarimo abahanzi benshi batandukanye b'abastari harimo nka Urban Boys, Micho the Best, Fireman ndetse n'abakunzi ba Super Level bose hamwe uko mureba ahangaha baturutse hirya no hino mu mujyi wa Kigali baje muri iki gikorwa kiri hano muri Nyamata mu Bugesera.